Yesereka tubahe ikaze kuri stade amahoro ku kibuga cyo hanze ekipe y'igihugu amavubi akomeje kwitegurira imikino y'umunsi wa gatatu ndetse n'uwa kane mu gushaka itike igikombe cy'Afrika izahuramo na Benin n'imikino yombi u Rwanda ruzahuramo na Benin kuri uyu munsi rero tukaba twayasuye wari umunsi navuga bari bahaye ikaze itangazamakuru akaba ari Media Open Day akaba rero twavuganye n'umutoza Frank Thorsten Spittler avuga yuko kuri inshuro ngagomba kwihumura kuri Benin itazongera kubatsinda nkuko byagenze muri qualification z'igikombe cy'isi cyane cyane ashimangira umukino wo mu rugo uteganyijwe tariki 15 ati ni ku isaha y'isaha 12 none ndizera ko abafana bo azaba ari benshi cyane ubwo rero muri make wa nibyo ngibyo yavuze urebye akomeje no kubakinnyi bashya harimo Marvin Jordan umusore ukina mu Busuwisi akaba rero nawe yateguje yuko agomba kwitwara neza cyane n'abagenzi be kandi abona ekipe iri mu mwuka mwiza ubwo rero muri rusange navuga ko ari ibyo ngibyo umutoza Frank Thorsten Spittler yagarutseho undi nawe wagize icyakomozaho ni myugariro Fitina Ombarenga unyura inyuma ku ruhande rw'iburyo nawe akaba yakomeje avuga ati ni byiza kuba tubona abakinnyi benshi bakina hanze by'umwihariko abasatira kuko ngariho bagira ikibazo nk'inyuma rwose u Rwanda nta kibazo rujya rugira kandi biteguye gutanga umusaruro Ombarenga muri 11 babanza muri misi turimo turabona abakinnyi benshi baje baturutse hanze ukaba ari umukinnyi w'umutitire mu gitare n'sporano mu gihugu ejo bundi twumvise n'umubare w'abakinnyi w'abenegihugu cyangwa se w'abanyamahanga bagomba kuba batandatu Muri mwebwe abakinnyi bakina hano imbere mu gihugu turaza kuvuga ko ari abacane gusa cyangwa namwe mwumva ko mu gifite uruhare runini rukomeye mu kibe gihugu ngo icyo navuga ku banyamahanga si nta kintu kinini nabivugaho kuko yenda imyanzuro arayifatirwa gusa icyaba cyose nuko iyo umukinnyi yiteguye gukina haza umunyamahanga ataza aba yiteguye gukina kandi nta kiba kigomba kumusubiza inyuma icyo navuga rero ku kipe y'igihugu ntago ari ukuvuga ngo no gukina cyane gusa n'izindi competitions zose twazikina kandi twari turi tayari ntagaruka kuvugana cyane gusa umbore muri qualifications zitandukanye igikombe cy'isi shan niyo kan ubaye mu gihe kirekire ariko i campaign utubwiye kuri kan na shan ndetse na coupe du monde mwebwe uyu mwaka murabona umwihariko ari ubugenzi n'izindi zagiye zibanza hagiye hahinduka ibintu byinshi cyane kujyanye n'abakinnyi n'imitorezo yagiye ihinduka akaba ari nacyo kiri kudufasha muri minsi gusa haracyari byinshi byo gukora n'umutoza haracyari byinshi byo kwigisha gusa uko iminsi igenda niko tugenda dutera imbere mu mikinire no mu myumvire ari wowe uhitamo uyu mutoza wakwemera ko mwongera amasezerano cyangwa warekomanda ko mugumana bigiye kirekire ku giti cyangere zitafite zirabimwemerera ko yagumana n'abakinnyi bakamwongera amasezerano nk'abakinnyi mubanye mute ni umutoza mwiza nta kibazo ni nk'umubyeyi nta kibazo hanyuma Ombarenga turimo turareba imyiteguro y'amajonjora y'igikombe cya Afrika ndetse ajyanye na cyane ariko hagati aho ngaho hari umukino uri kuvugwa wa APR na Rayon Sport ushobora kuba wajyamo hagati aho ngaho ese ubundi nkawe w'umukinnyi Apele na Rayon Sport bishobora gukina nyuma yaho y'iminsi ine hano ku mahoro namwe mugakina nk'ikipe y'igihugu hari icyo binanije ku mukinnyi mu by'ukuri umukinnyi abiri wo gukina urumva nibapanga ko tugomba kuyikina match aho hagati tugomba kuyikina nta kibazo kuri njye nta kibazo nabibonamo kinini cyane Fitina n'imikino ibiri na Bene bisa nk'aho tumaze igihe kinini cyane dukina muri ino minsi urabona we nk'umukinnyi w'umukata ni iki gishoboka kugira ngo utange icyizere ku banyarwanda dore ko n'imikino yagiranye kandi ifite ikivuze kuri karikasi Bene mu minsi yashize yaturushije iki uyu munsi ni iki cyo gukora kugira ngo twitware neza kuri ino mikino ni imikino ibiri dufite ikomeye kandi izaduha icyizere cyo gukomeza imbere cyangwa cyo gusubira inyuma gusa icyo nabizeza ni uko muri iyi mikino ibiri tugiye gukina na Bene tuzakoresha imbaraga zose zishoboka kandi ndizera ko mu gihe tuzatwakoresha imbaraga zose zishoboka Bene tuzayikuraho amanota
kuri match ya Lesotho fitina twabonye utanga assist ku mukinyi Jojea ndetse kuri ubu ngubu hari undi mukinyi ikipe y'igihugu yungutse ukina imbere hariye nizeye inyungu zo kugira abakinnyi benshi baturuka hanze bakina mu myanya iri imbere aho mushobora kugunganira kugira ngo ikipe y'igihugu yitware neza ikintu cya mbere icyo navuga cya mbere ni uko nk'abakinnyi bakina basatira cyane babaturutse hanze bafite byinshi batuzaniye kurusha yenda abakina mu gihugu indani kuko icyo navuga uruhande rw'inyuma rwo ntago umuntu abarushidikanyaho cyane ariko uruhande rusatira abashaka ibitego nicyo kibari ikibazo buriya gikomeye gusa iyo tukomeje kubona abakinnyi bavuye hanze baza bakina mu mashampiyona meza natwe biradufasha kuba yenda hari intsinzi twageraho cyangwa tukinjiza ibitego mu buryo bworoshye umucamake nibyo ngivyo byaranze iki gikorwa icyo uyu munsi ngi ni Je Sport ngende byiringiro ze gumana natwe n'izindi gahunda zose muri bisiko izibera hano amakuru yo y'umwihariko kandi yizewe akugeraho ku gihe akaba ari ku gihe akadomo ecom.